Ibi bintu arimo arabitwara n'uburyo ibi bintu uburemere bifite, ariko njyewe nsanze ari ibintu nyine yarabiremereje cyane. Yarabiremereje. Yes, ubwo rero ndavuze nti reka reka, ntabwo bishoboka. Yari kubikubwira ate se kugira ngo basi ubyumve, wumve ko ari ibintu ugomba gukora ndetse ugomba no guhereza agaciro? Ngewe kugira ngo mbe noneho bibe serious, kereka iyo tuba turi babiri, apana ibintu imbere ya cameraman. Oya, ntaba hari kuba ntaba hari, ariko ngewe sinshobora gukorera ikosa, nta nubwo na Man, Oya. Umubwire. Ntabwo bishoboka. Ese umwanzuro wawe ni uwuhe, man? Umwanzuro ubwo nyine nese ubu ntabwo hari icyo atabasanga nari no kukwemera bitanagoranye cyane, ariko hano imbere y'itangazamakuru. Ndakwinginze, ntupfushe ubusa urukundo ngukunda pe, kubera yuko byantwaye igihe, nawe urabizi, kandi Ndabyumva. byantwaye n'imbaraga pe. Yes, ndabyumva. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. So impore, wikomeza umureba, reka se ko ufite isoni, bimeze biti niko ko ufite isoni? Njye naguteye isoni ariko? Oya, ntabwo wanteye isoni pe. Sinkurebe, njye nirebere hirya kugira ngo ubone uko undeba. Kandi nshaka kukureba. Twagiye rero. Yego. Ubuze ko icyo ushaka ugiharanira. Nawe ndagiharanira pe. Kankuhobere. Sha, Filiba, ni ukuri ndagukunda pe. Are you serious? I'm serious. Ndagukunda, mbese ngukunda nk'imwe pe. Ni agatoma. Nkunda nk'inkimwe. Cyane. None se hari akabazo mpise ngira k'amatsiko, usibye ko na Brenda nari ngafite. Yego. None se kuki washatse ko biza hano imbere y'itangazamakuru, no kubera iki? Urumva nyine mbere hose njyewe nabuze ukuntu nyine mbikubwira, kuko urumva urugendo narutangiye ku itangazamakuru, ngomba n'ubundi kurusoza. Oya, ntabwo ndi kubyumva neza. Ubundi ibi bintu wakoze ibi bintu ntabwo ari sawa. Gute se? Sinanabikubwiye se cya gihe umpamagara nkavuga nti reka reka, nkavuga nti ibintu byo ku itangazamakuru apana, ntabwo mbishaka. Biriya bintu ntabwo biba ari sawa, nta hantu biba bihuriye. Ubundi buryo iyo ushaka kubwira ko umuntu umukunda, muba muri uwa babiri. Buriya ushobora gusanga n'iyo utinyuka ukambwira uti ndagushaka turi babiri, wasanga nari no kukwemera bitanagoranye cyane, ariko hano imbere y'itangazamakuru ntabwo nabikwizeza. Please, ndakwinginze, ntupfushe ubusa urukundo ngukunda pe, kubera yuko byantwaye igihe, nawe urabizi, kandi Ndabyumva. byantwaye n'imbaraga pe. Yes, ndabyumva, ariko ikibazo mfite hagati aho, itangazamakuru ntabwo ryari ngombwa, ntabwo byari sawa. Ariko se hari ikintu bigutwaye? Ariko n'undi muntu wese wabibwira yaguseka cyane. Ntabwo biba ari ngombwa yuko ushyira umuntu imbere ku karubanda ngo abantu bose bamubone, ngo ibiki byose. Nawe yumvisha amarangamutima yanjye, akumva ububabare nagize muri uru rugendo, ntabwo ashobora kunseka. Ya. Gusa nyine ibi bintu wabiteguye nabi cyane, ibintu by'itangazamakuru. Njye nanahereye cyagiye nkubwira yuko ntabishaka, na n'igisanda cyakora ko njye ntabishaka, uri kumva? Mbese ubwo upfushije ubusa urukundo Oya, ngukunda? Si ukurupfusha ubusa. Please, mujye mumenya uburyo ushobora guteguramo ikintu. Okay, buri wese ategura mu buryo bwe, nanjye nubwo buryo nabonye bwamfasha. Ikibazo rero ubu ngubu wahisemo njye ntabwo bishobora gukunda. Nese ubu ngubu ko namaze kugucishamo ijisho byarangiye, noneho amaherezo uzabigenza ute? Ese Filiba, we bigutwaye iki kuba yakubwira ko agukunda imbere y'amaso y'abantu, abantu bose babireba? Reka nkubwire. Ibi bintu njye ntabwo mbikunda rwose. Nawe ubyumve. Ariko ikibazo ari nkawe, umuntu akagushyira imbere y'itangazamakuru ahantu isi yose ikureba, akajya kubwira abantu imbere ya kamera ngo aragukunda, ibyo bintu ari wowe wabyakira ute? Uzi aho wabyanga se? Nuko waba wumva utari proud ye. Oya. Wenda kuba proud, wenda ibyo ngibyo nta birenze. Sibyo, naba na proud, ariko ikintu kibyishe byose ni imbere ku itangazamakuru biba byarangiye. Biba byarangiye. None kuki wemeye kusa hasi wowe? Ubundi njye nagira ngo numve impumeko ye Impumeko ye. n'uburyo ibi bintu arimo arabitwara n'uburyo ibi bintu uburemere bifite, ariko njyewe nsanze ari ibintu nyine yarabiremereje cyane. Yarabiremereje. Yes, ubwo rero ndavuze nti reka reka, ntabwo bishoboka. Yari kubikubwira ate se kugira ngo basi ubyumve, wumve ko ari ibintu ugomba gukora ndetse ugomba no guhereza agaciro? Ngewe kugira ngo mbe noneho bibe serious, kereka iyo tuba turi babiri, apana ibintu imbere ya cameraman. Imbere ya kamera. Ntabwo nabishimira. Umwanzuro wawe se ni uwuhe? Oya, ubu ngubu nyine ubu tuvugana ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda. Nawe abyumve, ubu ngubu ntabwo byakunda. Yes, ntabwo bishobora gukunda rwose. Uramukatiye se again? Oya rwose, ibi bintu njye sinzi. Naranabimubwiye, sibyo, narabimubwiye, namubwiye nti ibintu by'imbere y'itangazamakuru no. Njye ntabwo mbishaka rwose. Ko mbona se uri guhaguruka nk'umuntu ugiye Oya. kwigendera? Man, nanahaguruka. Ese ubu ngubu uzi kugufata, man, akagushyira imbere y'itangazamakuru, man? Ese we none se ari kukwaka urumogi, ari kukwaka ibisasu, ari kugusura urukundo, ari kukwaka waramuhaye? Erega burya abantu bakora bitandukanye, man. Eh? Abantu bakora bitandukanye. Urabyumva ute, Impore? Cyane, ndumva akiri kunaniza, ariko nzagerageza. Aracyari kunaniza kuko avuze ko abantu bakora bitandukanye. Nanjye rero ubu nibwo buryo nabonye bwo kugaragaza amarangamutima yanjye. Cyangwa ni agasurprise wari wamukoreye? Oya. Eh? Ntabwo ari agasurprise, kuko iyo aza kuba ari agasurprise, ok, mba narabikoze nyine n'ubundi mu bundi buryo, ariko kuko nagerageje uko nshoboye, nawe ubu mwabyivugiye ko umukobwa adapfa guhita atobora ngo avuge ngo ndagukunda. Niyo mpamvu nanjye naje kukwitabaza kugira ngo umfashe ndebe yuko byibuze Uretse gato. yaha agaciro urukundo Umva mukunda. gato nkubwire, sibyo? Njyewe ibintu by'itangazamakuru nari nabikwiyamye imbere yose, sibyo? Ariko kwanza ubundi akareka ubwo sibyo ngibyo. Uradukatiye se? Aya, umusa, ntabwo ibi bintu byavamo kabisa. Nose wakicaye basi ko mukumvikana, man? Oya, ibi bintu njye biranandakaje ubu ngubu, nta nubwo nabizi. None se uragiye, man? Oya, nanagenda. Ibi bintu biranandakaje sana, nta nubwo wanabyumva wowe. Si umwana. Urumva ntabwo Nose bishoboka. umwana arakora iki ngo kugira ngo umwumve, man? Oya, nagende. Icara, man, icara tuganire. Oya, ubwo se noneho ubu ngubu batandukanye, man, kugushyira ku karubanda. Ese wakicara? Cyangwa ufite abandi bantu ukunda, man, ukaba wumva uyu nguyu Oya, ntaba hari kuba ntaba hari, ariko njye sinshobora gukorera ikosa, nta nubwo nanamwemerera kubera hari cameraman imbere y'abanyamakuru. Ntabwo ibi bintu Tuve imbere bishoboka. ya kamera se basi, ugende wowe muganire, man. Oya. Umubwire. Ntabwo bishoboka. Ese umwanzuro wawe ni uwuhe, man? Umwanzuro ubwo nyine nese ubu ntabwo hari icyo atabonye? Ntabwo ibi bintu bishaka, ibintu by'imbere y'itangazamakuru no. Ubwo tuvuge Birahagije. ko inyuma ya kamera biri bugende neza. Inyuma ya kamera se ubwo ngubwo nabwo sinzi uburyo uzabipanga, ubwo se uzamfatisha iki? Okay. Umusaza arigendera, ndaswe Impore. Nose urabyumva ute, baragukatiye again? Cyane nyine biba bigoye kugira ngo umuntu agukatire rimwe, kabiri, kandi Urumva se ugiye gukora iki nyuma y'ibi ngibi? Ni icyo ugiye gukora kuba umukunda aho uramukunda, sibyo? Ariko se nicyo ugiye gukora kugira ngo wigarurire umutima wa Gilbert? Urumva ko imbere ya kamera, urumva ko nyine amaze kubyanga. Ubu ngiye gushaka ubundi buryo nyine ngiye kubinyuzamo ndebe ko bikunda, ariko nabwo urumva bizansaba izindi mbaraga. Ese Gilbert naramuka agukatiye burundu uzakora iki? Nankatira nyine ubwo sha sinzi ukuntu bizagenda. Kugira ngo nzabyakire bizansaba igihe. Gira ikintu ubwira abantu badukurikiranye twisoreze. Iby'inkundo zanyu zo ndabona ari amacenga, ari ingumi, ari imigeri, sinzi. Ikintu nabwira abakunzi badukurikiranye, abatangiye gukurikirana iyi channel bwa mbere, nabasaba gukora subscribe, abayikoze nabo nyine bagakora share, bagasharinga. Okay, ubundi nyine bakajya batera comment ku biganiro byacu, n'inama nazo ziba zikenewe. Ni iki urumva bagufasha iki ku bijyanye n'urukundo wowe ubwawe ukunda Gilbert? Okay, ikintu bamfasha rero njyewe ni ukumbwira basi wenda uburyo urumva ibintu biba bigoye wenda. Bakwigishe gutereta? Ah, ntabwo banyigisha gutereta, ahubwo ni ukunkomeza. Bakanakwigisha uburyo bwiza wagira ute, wakoresha. Yego. Njye rero uburyo bwiza nakubwira, sibyo, iyo ukunda umuntu uba umukunda, sibyo, kandi iyo ugerageje guhisha amarangamutima yawe iteka ubibabariramo, sibyo. Egera Gilbert, umwigishe, umwumvishe, nanagusaba ko bitazongera guca imbere y'itangazamakuru bikore, ariko ubone icyo ukeneye mu buzima bwawe. Njye nicyo nakubwira. Rero nshimira n'umuntu wese wari udukurikiranye kugira ngo akore subscribe ndetse arusheho no gusharinga ibiganiro byacu birusheho kugenda neza cyane. Turakomeza kubana nawe mu biganiro bigiye bitandukanye. Turabakunda.